mbere na mbere tugiye guhera hano ku muneke tubabwira akamaro kawo. Umuneke murabizi ni urubuto rwiza cyane. Umuneke ugira vitamine A, ukagiramo potasiyumu, ukagiramo icyo bita ayironi, za fibre, magnesium, niacine, hakabamo B6, hakabamo vitamine C. Nababwiye nti ibintu byacu byose bigomba hafi ya byose kuba birimo vitamine C ituma uruhu rumera neza, umuntu agasa neza cyane. Bityo rero umuneke ukaba ugabanya umuvuduko w'amaraso. Ku bantu bafite umuvuduko w'amaraso ushobora kwifashisha umuneke ukaba wawukoresha, icyo gihe bikurinda ko umuvuduko w'amaraso wakuzahaza. Uramutse rero ukoresha umuneke nta kibazo wagira. Ikindi ufasha ku barwayi ba sima.